muraho neza, nitwa Uwimana Patricie, mbahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi kuwa kane ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12 2024. Turi mu kiganiro cyerekeranye n'ubworozi bw'ingurube, tukaba turi mu gice cyitwa ibibazo n'ibisubizo. Uyu munsi turibanda ku bibazo by'imirire y'ingurube, akaba ari ibibazo byabajijwe cyane cyane n'urubyiruko rwifuza kwinjira mu mwuga w'ubworozi bw'ingurube. Urubyiruko ruragira ruti, bamwe mu rubyiruko bifuza korora ingurube barabaza bati, ni ibihe biryo byiza bihabwa ingurube? Urebye iyo worora ingurube ziba ziri mu bice bitandukanye, ariko ndibanda ku bice bitatu. Ingurube zikiri ntoya twita utwana cyangwa se ibyana, ingurube zikiri nto cyane, ni ingurube mu byo uzigaburiye hagombye kuba higanjemo ibyubaka umubiri bakunda kwita poroteyine. Twagiye tubibona mu biganiro byabanjirije ibi ngibi, aho umuntu ashobora kubona poroteyine, aho umuntu ashobora kubona ibyubaka umubiri. Icyo gihe rero mu byo ugaburira utwana tw'ingurube hagombye kuba higanjemo ibyubaka umubiri, kandi noneho ibi biryo byiza ni byiza ko ubigura mu ruganda cyangwa se biba byarakozwe n'inganda. Hakaba kandi n'ibiryo bihabwa ingurube ziri zo hagati, zifite nk'amezi 4, amezi 5 kugeza kuri 6. Akenshi bakunda kuvuga ngo ni pig grower. Ni ingurube nako ni ibiryo bihabwa izo ngurube biba byiganjemo ibyubaka umubiri, harimo n'ibitera imbaraga, cyane cyane nk'ibigori bitera imbaraga, soya n'ibindi, nk'uko twagiye tubibona mu biganiro byabanjirije ibi ngibi. Tukabona kandi ibiryo bihabwa ingurube nkuru zifite amezi 6 kuzamura, 6, 7, 8 kuzamura, bakunda kwita pig finisher. Ndavuga aya mazina kubera ko biriya biryo biva mu nganda akenshi nabonye ku mifuka haba handitseho amazina ariko bakabyandika mu Cyongereza. Rero ibi biryo bya pig finisher bihabwa izo ngurube zamaze gukura, ni ibiryo bifasha izi ngurube nyine kurushaho kubyibuha, cyane cyane iyo wifuza kuzishyira ku isoko. Muri makeya, ibyo ni ingero ntanze ku biryo byiza bishobora guhabwa ingurube. Ni ibiryo byakozwe n'inganda, kuko ibyo biryo biba birimo ibyubaka umubiri, nako ntabwo maze ibyubaka umubiri gusa, haba harimo indyo yuzuye, birimo ibyubaka umubiri, bitera imbaraga, birinda indwara, nk'uko twagiye tubibona mu biganiro byabanjirije ibi. Urubyiruko kandi ruravuga ruti, ni ibihe biryo bihenze ariko bifite umusaruro mwiza? Kuri iki gihe mvuga ibiryo birahenze pe, ibiryo by'ingurube birahenze cyane, ariko reka mbahe ingero z'ibiryo bihenze ariko bifitiye akamaro ingurube. Urugero, soya irahenze. Ari twebwe abantu dukeneye soya, ingurube nazo zikeneye soya. Muri iki gihe soya kuyibona ntabwo byoroshye, n'uyibonye ibihenze cyane, ariko nanone biterwa n'aho umworozi atuye. Ndavuga aho nororera, kubona soya rwose biratugora, ariko soya ni ingirakamaro. Ikindi, ifu y'amafi, kubona amafi ubwayo nabwo birahenze. Twebwe abantu kugira ngo tuyarye biba biduhenze. Tekereza kugira ngo uzabone noneho ifu y'amafi uyihe ingurube, bizaba biguhenze, ariko nubishobora rwose uzaba wagitsinze. Hari ibinyampeke, kuko ingurube zikenera ibinyampeke. Ibigori birahenze, kuri iyi saha mvuga birahenze, ingano zirahenze, ariko uramutse ubibonye nyine waba ugiriye neza ingurube zawe kandi zigatanga umusaruro mwiza. Gusa uramutse utabonye ibyo binyampeke, nk'uko nari mbivuze, ushaka guha ingurube ibishishwa by'ibigori, ibishishwa bakunda kwita blanda, ibishishwa wenda by'imiceri bakunda kwita sondori, gutyo nabyo byagufasha ingurube zawe zishwe n'inzara kandi zikarya indyo nziza. Gusa nyine nk'uko mubibonye, ibiryo bihenze ariko bifite umusaruro mwiza, harimo soya, harimo ifu y'amafi, harimo ibinyampeke. Barongera kandi, urubyiruko rongera rukavuga ruti, nakoresha ibiryo bingana, nakoresha ibiryo by'inganda cyangwa se ibiryo nivangiye. Ibiryo by'inganda
ubishoboye nibyo wakoresha, ariko nanone utabishoboye ntibyakubuza korora. Ushobora kwivangira cyane cyane wagira iyo ubizi neza, cyangwa se ukagira umuntu ugufasha akakubwira ati ni ukubavanga ku buryo imvange yawe iraba irimo indyo yuzuye, utaza gusanga harimo wenda ibirinda indwara gusa aribyo byiganjemo, ugasanga ibitera imbaraga byabaye bike, ugasanga ibyubaka umubiri byabaye bike. Waramutse washoboye kwivangira nta kibazo. Rero ushobora gukoresha ibiryo by'inganda cyangwa se ukanivangira mu gihe ubishoboye. Hanyuma barongera bakabaza bati ni gute namenya ingano y'ibiryo ku munsi? Ni ikibazo natwe abasanzwe borora tudakunze kumenya, ariko abahanga batubwira ko ubundi ingurube ikiri ntoya, ingurube dukunda kwita ibyana, yagombye guhabwa 2 kugeza kuri 3% y'ibiro byayo. Hanyuma ingurube ikuze yagombye guhabwa 3 kugeza kuri 4% y'ibiro byayo. Urugero, niba ingurube ifite ibiro 50, wagombye kuyigaburira 1.5 kugeza kuri 2 ku munsi. Ndumva ahangaha tubyumvikanyeho neza, ni ukuvuga ngo nongeye nkisubiramo, ingurube ikiri ntoya urapima ibiro ifite, noneho uyihe 2 cyangwa se 3% y'ibiro byayo. Ingurube ikuze ni ukuvuga ngo yayindi wenda ifite amezi 6 kuzamura, urafata ibiro ifite, noneho ukube 3 cyangwa se 4% ubone ibyo urayigaburira. Hari aho nari ntanze urugero mvuga nti ingurube ifite ibiro 50 ushobora kuyiha 1.5 kg kugeza kuri 2. Ikibazo gikurikiyeho ari nacyo cya nyuma kiravuga kiti ni gute nahindura imirire y'ingurube mu bihe by'imvura, cyangwa se igihe cy'imvura, wenda ni nk'igihe haba hakonje bitewe n'aho wororera, igihe cy'impeshyi n'igihe haba hashyushye bitewe n'aho wororera. Abahanga batubwira ko mu gihe cy'imvura ari byiza gutegura ibiryo bituma ingurube ishyuha, ibiryo bitera imbaraga, ibiryo byongera ubushyuhe, cyane cyane nk'ibinyampeke, kandi bikaba byumutse neza atari bya bindi byafuritse. Ugagaburira ingurube zawe. Hanyuma ku gihe cy'izuba ni byiza kugaburira ingurube zawe nk'uko bisanzwe, ariko ukazongerera amazi menshi, amazi ahagije. Igihe rero utabonye nk'ibinyampeke, kuko twabonye ko bihenze cyane, ari igihe bishobora kuba bihenze, ushobora kuba wazigaburira ibikomoka ku binyabijumba nk'imyumbati, ibijumba, amateke, nk'uko twagiye tubibona mu biganiro bya mbere nagiye ntanga. Ni ukwibuka guha ingurube zacu amazi menshi mu gihe hashyushye, noneho mu gihe hakonje ni ukwibuka kuziha ibiryo cyane cyane bitera imbaraga. Murakoze rero, mugire umunsi mwiza. Mwari kumwe na Uwimana Patricie, twari turi mu kiganiro cyerekeranye n'ibibazo n'ibisubizo. Abashyashya mwiyandikishe kugira ngo ninjya ashyiraho ikiganiro mujye muhita mukibona kigisohoka, kandi noneho abafite uburambe mu bworozi bw'ingurube kunganira, no kujya munyunganira, mukandika muri commentaire. Abafite ibindi bibazo mukandika muri commentaire, nzajya ngerageza kubisubiza uko nzajya nshobozwa, uko nzajya mbona umwanya. Mugire ibihe byiza naho utaha.